Murakoze. Nitwa Havugimana Jean D'amour. Nsengera ku itorero rya ADEPR Yungwe, paruwasi ya Mahoko. Akagari kacu ni aka Yungwe, umudugudu wacu ni Gikomero, umurenge ni uwa Kanama, akarere ni aka Rubavu. Murakoze, umwirondoro wanjye ni uwo nguwo. Yego, uri umupapa, uri umusore? Ndi umugabo, nubatse. Mfite umudamu n'abana batanu. Imana yatugiriye neza, harimo abahungu babiri n'abakobwa batatu. Imana ishimwe kandi nirembere. Reka dushyire imbere y'Imana ngo Imana ituyobore muri iki kiganiro. Amen. Aho yicare. Tugushimiye Mana Data wa twese, tugushimiye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe n'ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe rukomeye rwatumye turema mu ishusho yawe, kandi ukatwoherereza umwana wawe Yesu, akaza mu isi akikorera imitwaro yacu yose, akayijyana ku musaraba bitewe n'urukundo. Izina ryawe nirishimwe. Amen. Tugushimiye ko warinze uyu muyobozi wageze aha hantu, ukamurinda mu nzira yanyuzemo, ukaba umugejeje muri uru rugo rwacu amahoro. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Amen. Tugushimira ko waturinze ubwo twari turi mu bicuku bya nijoro, tutazi ko turi bukanguke. Umwami Imana wadukanguye, turiho turi guhumeka, uhabwa icyubahiro. Rero tugiye kuganirira ahangaha ku koranabuhanga washyizeho muri iki gihe, kugira ngo Mwami Imana abantu twese twamamaze ibitangaza wagiye uradukorera, twamamaze ubutumwa bwiza. Mwami Imana warakoze, tugushimiye ko warinze umutekano w'igihugu, ukarinda ababyeyi bacu, ukarinda umuyobozi w'igihugu, ukarinda twebwe twese, uhabwa icyubahiro. Bakomeza kudufasha no kutugirira neza, kumusabye mwiza mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, turakoze. Amen. Imana ishimwe. Havuga Imana, tuguhaye ikaze, ni karibu. Havuga Imana ni umukristo usengera kuri ADEPR itorero rya Yungwe. Iyo twakiye umuntu bwa mbere, tumubaza igihe yakijijwe. Wakijijwe ryari? Bo nakijijwe ubundi naravutse, mu kuvuka kwanjye nzanga mu rugo ari abakristu, mbera aho ngaho mu bwana bwanje ndi umukristo. Kubera ko mama nawe yari umukristo. Ubwo rero mu bwana mba umukristo, mbere aho mu bwana ndakomeza, mu mwaka w'2000 nza kubatizwa umubatizo w'amazi menshi. Uri umaze kubatizwa, Imana ingirira neza, ariko ndarabatizwa nagiraga inzozi. Nagiraga inzozi nyinshi, ngazisobanurira mukecuru wanjye, nkamubwira ibintu nagenda rota, nkamubwira ibintu byakambwira ati: "Mwana wanje, Imana iri kumwe nawe, kandi uzaba igikoresho cy'Imana." Hanyuma rero umukecuru wanje akambwira ayo magambo, akambwira ati ibintu warose, akagerageza kubinsobanurira, akagerageza kumbwira ati: "Uje uritwara neza, ukomeze usenge, uzaba umukozi w'Imana." Yego, mu by'ukuri niba nabyumvise neza, Havuga Imana agakiza afite yakonse kuri mama we. Rwose nakonze ku babyeyi, nakonze kuri mama, kuko namenye ubwenge nisanga mama ari umukristu. Dusenga hano, haba icyumba cy'amasengesho hano mu rugo kwa mukecuru wanjye, abantu basenga bakuzura Umwuka Wera, akabahanurira, akababwira ibizababaho, akababwira byinshi cyane, nanjye ngura muri ubwo buzima bwa gikristo. Yego, iyo twakiye umuntu rero nyuma yo gukizwa, y'igihe umuntu ahabwa impano, wowe impano waba warahawe n'Imana ni izihe? Bo nahawe impano nyinshi, impano zo guhishurirwa, impano z'ubuhanuzi, kuko ndaragerwa icyo kubatizwa nagiye muri izo nzozi. Oya, ntacyo turazivugaho, ari ukuzivuga. Guhishurirwa, ubuhanuzi. Impano y'ubucuranzi. Gucuranga gitari na synthé. Gitari na synthé. Noneho n'impano yo kuririmba. Noneho n'impano yo gusenga, Imana ikambishurira, no kuvuga ijambo ry'Imana. Yego, yes, muri izo mpano rero, ngiye kukubwira izo turakoresha. Impano y'ubuhanuzi ndayikunda. Impamvu nyikunda, abantu ntibanseke, abahanuzi ni abantu Imana inyuzamo message zacu zikatugeraho. None intumwa y'Imana, uri kumva njye nayanga? Oya. Ntabwo nayanga. Niyo mpamvu rero nkunda abahanuzi. Impano y'ubuhanuzi rero turayivugaho, nibiba ngombwa unahanura. Yego, Imana nibishaka. Yego. Byemeye nahanura. Nibyemera urahanura. Byemeye nahanura. Ariko mu gihe itarabyemera turavugayo uko. Yego. Ibyo yagiye itubwira. Uko yaje. Niturangiza dusoreze ku mpano y'ivugabutumwa, utugezaho ijambo ry'Imana. Ni gutyo ikiganiro tugiye kukijyana. Havuga Imana rero, aba yiyumvisemo ko ari umuhanuzi ryari? Byatangiye gute? Bo, uko niyumvisemo impano y'ubuhanuzi, nguko nyine nabikubwiye mbere, ni ukuvuga ngo natangiye kuja ndarota, noneho ibyo ndose byose ngabitekerereza umukecuru. Ku myaka ingahe? Ari we mama. Niba wibuka, icyo gihe wari ufite imyaka Nari ingahe? ndi mu myaka 14, 15 kuzamuka. Noneho rero ngabitekereza mukecuru wanjye. Naje kurota, mbese ndota ngo twashwiragiye, ngo turi kwirukanga cyane, ngo mbese ibintu biri kuvuga birimo urusaku rwinshi. Mukecuru akambwira ati: "Ibyo bintu uri kurota buriya ni intambara izatera," kuko ntabwo nari nzi ibintu by'intambara. Akambwira ati: "Ni ibintu by'intambara izatera, ati tubitegereze turebe ko bizasohora." Ndongera ndota hano iwacu turi, ngo ndota turi gucana, mbese mu nzu hari kwaka, ngo ngabona imigozi inyuze hejuru y'amazu. Ibyo mbibwira mukecuru ngiri muto cyane muri iyo myaka nakubwiye. Ngo mbona turi gucana, ngo mbona ngo umugozi guturutse hariya kuri muturanyi wacu witwa Barayavuga, ngo mbona ngo guciye hejuru y'inzu, ngo mbona ngo guciye no ku nzu ya mukecuru, ngo mbona guhingutse ku nzu yanjye, ngo mbona turacanye. Ibyo byose ndabimubwira mukecuru wanjye, arambwira ati: "Ibyo ngibyo nabyo." N'icyo gihe muri 90 na? Arambwira ati: "Ibyo ngibyo." Ubona hano mucanye amashanyarazi? Bose mbona ducanye, mu nzu hari kwaka, ariko ngabona ngo turi gucana ku bintu, ngo imigozi izanye ubwo muriro, nkabona ari izanye ubwo muriro. Umva, nta Ubwo rero nta naje foto, nta foto, nta cyabaye. Ibyo bavuga Imana hano iyo muri 95. Ubu rwose urwo rutsinga sinzi aho niba tuyarubona neza, ariko muri kureba hariya. Reka nzuminge neza, reka nzuminge neza rwose. Iriya ni itara, sinzi niba urutsinga twarubona, ariko ntabwo haza itara nta rutsinga. Yego. Ubu amashanyarazi arahari. Arahari rwose. Ibyo byose biraza birasohora, mbona bashinze ibiti, ngo ni umuriro ugiye kuzaza w'amashanyarazi. Ibiti barabishinga, ndavuga ati: "Si bamaze gushinga ibiti?" Niho nongeye kubwira umukecuru wanjye, kandi ubona tunabonye umuriro nk'ukuntu nabirose kera ngabikubwira. Abatari kubimenya neza, amashanyarazi hano muri uyu mudugudu ndumva amaze nk'imyaka 2, ushobora kuba yarageze muri 2023, kandi ibyo ubibona ni muri 90 na. Nari ngira umwana, ndanarashinga n'urugo, ndanarabatizwa. Yego, birakomeza. Birakomeza rero, bamaze gushinga amapoto, ubwo ndongera nganiriza mukecuru wanjye. Mukecuru tubiganiraho, aravuga ati: "Wabona bizasohora." Nyuma baraza bashiramwo amatsinga, barambika. Byose uri kubibona Turi mu nzu? kubirebesha amaso. Noneho kwa kundi rwose ngo ducana umuriro guturutse ngo ku nzu y'umuturanyi wanje. Ngiye kubona, mbona koko, mbona gunaturutse ku muturanyi wanje, mbona inzinga ziciye hejuru y'inzu y'umuturanyi wanje, mbona gwinjiye mu mazu yanje na mukecuru. Ibyo bintu ngiye kubona, mbona biraje. Ndavuga nti: "Mama, dore ibyo nakubwiye bigize, ibyo narose bigize ute? Birasohoye." Noneho nibyo by'intambara nabyo biza gusohora, ngarota, ngamubwira ndi: "Mama, nabonye ndi dufite ikibazo kidukomereye, nkabona ngo ndi kukubona ariko simbone papa." Ngamubwira ibintu byinshi, noneho akambwira ati: "Muhumure," ati: "Yesu arahari, azatubera byose." Igihe kigeze rero koko papa aza gupfa. Uko nabonaga mama simbone papa, nabyo mbona ndabibonye. Ubu papa ndakiriho, ndi kubona mama gusa, papa yarapfuye. None se niba wibuka neza icyo gihe, ubundi katubijyanemo neza, tuze gukora ikintu cyitwa cy'imyaka neza. Yego. Niba wibuka icyo gihe cyo kubona yuko nyine hagiye kuza intambara, nubwo utamenyaga we ibyo ari byo, Ndabona ukabona menya. musigaranye na mama wanyu, ni mu wuhe mwaka? Mbo ni ukuvuga ngo nari ndi mu myaka 15, ubwo ni muri Wavutse ryari? Navutse 82. Wavutse 82. Imyaka 15 ubwo ni 97, kandi intambara y'abacengezi hano muri Kanama n'ubundi yabaye 97, 98. Niho papa yapfuye 97 ubundi, ariko ubunani Yo. Niho yapfuye. Mani mutuze, ikomeze kumutuza heza. Nuko n'ubundi ubona musigaranye. Nuko mbona nsigaranye n'umukecuru wanje, turabana, tuba muri iryo shwiragira ry'iyo ntambara. Turagenda tugera ku ivuko aho mama yavuye nyine, aho yaturukaga. Ubwo turahaba, abandi twasize n'aho bari gushwiragira. None se dusubiyeho, ukibibona n'ubundi ko wabibwiraga mama wawe nk'umuntu wagutanze mu buhanuzi, wagutanze mu gakiza, ukimara kubona yuko mu intambara igiye kuba, mama wawe, papa wawe akagenda, waraje n'ubundi urabimubwira? Narabimubwiraga, akansobanurira. Rimwe na Yagusobanuriye ngo iki icyo gihe? Icyo gihe yaransobanuriye ati: "Ubwo buriya tuzagira ibyago, cokora nitugira ibyago ubwo uzihangane." Niko yansobanuriraga ati: "Ariko nanjye," ati, "nanjye iyo ngiye mu yerekwa, ngarota ya ngabona siko ntawe." Ngabona siko ntawe. Ati: "Ubwo ni ukubitegereza, ubwo buriya Imana ifite ikizako." Ariko muhumure, Imana izababera so. Yo, Imana ishimwe yuko yababereye umubyeyi mu myaka 28 ishize umusaza atabarutse. Imana yarabareze. Ngira ngo umukecuru twaraganiye, atubwira uko yabareze. Ukumva wari ufite imyaka 15, urebye Sara yari afite ingahe, 4 cyangwa Yari ari 3? muri 4, muri Rukundo 6. umwaka umwe gutyo. Imana Yari afite amezi 7. Yego, niko yavutse 97 we. Imana ishimwe yuko rero ari se w'imfubyi kandi ikaba umugabo w'abapfakazi, ntihabwa icyubahiro. Yego, urakomeza. None se havuga Imana, n'iryari? Ukumva ibyo akenshi icyo gihe wari ukiri muto, utaranamenya n'ibyari byo. Noneho aho umariye kuba mukuru, n'iryari nawe wahanuye ubuhanuzi ukavuga uti: "Ni ukuri pe, nanjye ndemeye yuko ari Imana imvugiramo"? Akenshi iyo ndi kubaza abantu icyo kibazo, nkunda kubabaza niba nta buhanuzi wigeze werekwa bw'umuntu, ukaba umushyira akagupinga, nyuma akaguhamagara ati: "Ni ukuri bya bindi wambwiye nubwo nari nabipinze nibyo byakubayeho." Byambayeho. Byambayeho, ni ukuvuga ngo byakomeje gukura, nza gushinga urugo. Ariko mbere yo gushinga urugo namaze kubatizwa nyine mu mwaka w'2000. Maze kubatizwa rero niho impano y'Umwuka Wera bwite yaje muri njye, numva nujujwe Umwuka Wera. Hari abagabo bari baturutse mu Biyuzi barimo uwitwa Semajeri n'abandi, turi gusengera ku muturanyi wacu witwaga Atariya. Noneho abo bagabo baransengera mu bicuku bya nijoro, baransengera, ngumva bari kuvuga ngo turamugushikije, ngo nguwo, ngo mwuzure, ngo nguwo, ngo mufate. Nuzura Umwuka Wera, ntangira kubabwira nabo inzozi z'ibyerekeranye n'intambara, ntangira kubabwira ibintu bizaba. Mbese Umwuka Wera guhera aho ngaho, noneho nababwira ibintu bigahita binasohora. Ubwo rero ikindi twakoze, ibintu nahanuye bigasohora, twakomeje gusengera ku itorero ryacu, tuza gukora groupe y'amasengesho. Aho ku itorero tukajya turasenga, tukararamo, ubundi tukirirwamo. Nuko ngabwira abanyamasengesho, nkabwira ati: "Nagiye kubona mbona turi gusenga ariko turi mu ibice bibiri, ngabona bamwe ntabwo turi kumwe." Kuko hano hariho n'umuhanuzi umwe, hari umunyamasengesho umwe muri abo bantu witwa Nyirazaninga Venansiya, twarasengeraga icyo gihe. Nkamubwira ndi: "Nagiye kubona mbona iyi groupe yacu icitsemo igikuba." Hadashize n'iminsi 2 ya groupe koko icikamo igikuba, tubona bamwe turatatana, bamwe baragenda, abandi turasigara. Ibyo rero ni ibintu byasohoye. Nagiye ndashana ubutumwa ku bantu benshi batandukanye, ibyo mbabwiye bigasohora. Umukecuru nawe, mama umbyara, namubwiraga ubutumwa, nkamubwira ati: "Rwose nagiye kubona mbona ugeze mu kibazo gikomeye, mbona uhuye n'ibigeragezo by'uburwayi." Naba hatarashyira n'iminsi nk'ingahe, ngabona uburwayi bwasesekaye. Nigeze kumubwira ko agiye kuzahura n'ikibazo cy'uburwayi muri 2000 hafi na 5, mbese maze kwakira Umwuka Wera, umaze kubatizwa nyuma yaho gatoya. Nagiye kubona ngo mbona warwaye cyane, mbona uri indembe, ngo mbona turukurira dufite amarira menshi. Nuko nyuma yaco kora umukecuru wanje indi byatinze nawe yageze nyuma ararwara, uburwayi bumugezayo, ararwara araremba, kugeza ubwo twamujanye ahantu bita mu Bisizi. Rwose ararwara, aba muri coma, tubona ni umuntu byarangiye. Umukecuru ndamurwaza, dukoresha uko bishoboka kose, dukoresha imbaraga zose zishoboka, ariko Imana igeze nyuma iramworohereza, arakira. Ni benshi twagiye duhanurira, ibintu bigasohora. Iyo tuvuga ibi, ntabwo aba ari ukwirata, ntabwo aba ari ukwitaka, ahubwo tuba turi kuvuga imbaraga z'Imana. Yego, nk'uko twavuze ko impano zose turazikoresha na kebyiri, reka tujye mu mpano noneho yo kuvuga ijambo ry'Imana. Tugezeho ijambo ry'Imana nko mu minota 7. Mu minota 7. Reka noneho twinjire mu ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana, turasoma mu bitabo bibiri. Turasoma igitabo cy'Itangiriro. Turahasoma mu bice 39, turahera ku murongo wa 5, turageza hepfo ku murongo wa 15. Reka dusome mu izina rya Yesu. Amen. Tangirira ibice 39, umurongo wa 5 tugeza kuri 15. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Haravuga ngo: "Uhereye igihe yamugiriye igisonga cy'urugo rwe n'icy'ibintu bye byose, Uwiteka aha umugisha urwo rugo rw'uwo Munyegiputa ku bwa Yosefu. Umugisha w'Uwiteka uba ku byo atunze byose, ibyo mu rugo rwe, ibyo mu rugo n'ibyo mu mirima no mu gasozi. Abitsa Yosefu ibyo atunze byose. Mu byo amubikije ntiyagira ikindi agenzura keretse kwita ku byo yajyaga arya. Yosefu yari mwiza wese, afite mu maso heza. Hanyuma y'ibyo nyirabuja abenguka Yosefu, aramubwira ati: 'Turyamane.' Maze ariyangira, abwira nyirabuja ati: 'Dore databuja ndangenzura ibyo mubikiye byo muri uru rugo, ndetse ambikije ibyo atunze byose. Muri uru rugo nta wurundutamo, kandi nta n'icyo yasize ngo akinyime, keretse wowe, kuko uri umugore we. None nabasha nte gukora icyaha gikomeye gityo, ngacumura ku Mana?' Akaja abimubwira Yosefu uko bukeye, ntamwumvire ngo aryamane nawe cyangwa abane nawe. Bukeye yinjira mu nzu gukora umurimo we, ari nda abandi bagabo bo mu nzu barimo. Uwo mugore afata umwenda we, aramubwira ati: 'Turyamane.' Amusigira umwenda we, arahunga, arasohoka. Abonye yuko amusigiye umwenda we, agahunga agasohoka, ahamagara abagabo bo mu nzu ye, arababwira ati: 'Dore yatuzaniye Umuheburayo wo kudusekana agasuzuguro. Yanyegereye ngo aryamane nanjye, ndabarisha ijwi rirenga. Maze yumvise ndeye hejuru, ndabaje, asiga umwenda we iruhande rwanjye, arahunga, arasohoka.' Imana yacu itwigishe aya magambo." Kadusoreze hano mu gitabo cya Rusi. Turasoma Rusi, igice ni icya mbere. Turasoma duhereye hariya ku murongo wa 11, turageza hepfo ku murongo wa 18 n'uwa 19. Haravuga ngo: "Nawomi arababwira ati: 'Bakobwa banjye, nimusubireyo. Niki kibashakisha kujyana nanjye? Hari abandi bana mfite mu nda ngo bazabe abagabo banyu? Bakobwa banjye, nimwigendere musubireyo, kuko ndenze urucuriro. Navuga ndi ndabyiringiye, ndetse naho nabona umugabo iri joro ngazabyara abahungu, ibyo byatuma mubarindira kugeza aho bazakurira?' Ibyo byatuma mudashaka abagabo. Bye kuba bityo, bakobwa banjye, kuko mbababarira cyane. Erega Uwiteka yabanguriye ukuboko kundwanya." Barongera batera hejuru bararira. Orupa asoma nyirabukwe Rusi, we amubaho akaramata. Nawomi aravuga ati: "Dore mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no ku Mana yawe no ku Mana ye. Nawe usubireyo ukurikire mukamugabo wanyu." Rusi aramusubiza ati: "Winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa bahambambe. Nihagira ikizandandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimbore ndetse bikabije." Abonye yuko amaramaje kujyana nawe, arorera kubimubwira. Nuko bombi barajyana, bagera i Betelehemu. Mwakire neza amagambo y'Imana. Imana ishimwe. Aha tuhasomye amagambo menshi, kandi gusoma amagambo menshi aba ari ukugira ngo tuganire mu buryo umuntu wese aba yamaze kumva ibyasomwe, kuko hari igihe umuntu avuga amagambo menshi, bamwe bakavuga bati: "Se aya magambo aba ayakuye he, nangwa se aba gaturutse he?" Iyo bivuzwe byasomwe, umuntu ashobora gusobanukirwa, kandi niyo atasobanura buri murongo, nyiri gusomerwa aba afite ikintu yamaze kumva. Rero aya magambo nayakusanyirije mu ntego y'ijambo rivuga ngo kuba inyangamugayo imbere y'abantu ndetse n'imbere y'Imana, cyangwa se kuba inyangamugayo, wamara kuba inyangamugayo ukamenywa n'Imana, byamara kumenywa n'Imana bikarinuka bikamenywa n'abantu. Haleluya! Kuba inyangamugayo bikamenywa n'Imana, byamara kumenywa n'Imana bikarinuka bikamenywa n'abantu. Twasomye amagambo akomeye yabonetse mu gitabo cy'Itangiriro, aho Yozefu yohejwe na nyirabuja, umugore wa Potifari. Ngo uyu Yozefu yabaga mu rugo rwa Potifari, noneho ngo nyirabuja aramubengukwa. Ngo amaze kumubengwa, kuko Yozefu biratubwiye ngo yari mwiza cyane, ngo aramubwira ngo turyamane. Nyuma yaho Yozefu, bitewe n'uko muri we yari afite umutima w'ubunyangamugayo, kandi muri afite umutima wo kubaha Imana, arangije abwira nyirabukwe, aramubwira, abwira nyirabuja, aramubwira ngo: "Mbe ko uru rugo nta muntu n'umwe urundutamo, kandi ko databuja yambitse ibye byose, akamba ubushobozi ku bintu bye byose, akangirira icyizere," byumvikanira ukuvuga ngo n'amafaranga aho gabaga gabitse, Yosefu yari agize ute? Yari ahazi. Ati: "Muri uru rugo nta muntu n'umwe urundutamo keretse wowe ubwawe gusa, ni weho ndemerewe. Ntabwo rero nakora icyaha kimeze gutyo kugira ngo ndyamane nawe." Uyu Yosefu rero yagaragaye nk'inyangamugayo y'Imana. Haleluya! Amen. Yagaragaye nk'inyangamugayo y'Imana. Kandi Yosefu uburyo ari inyangamugayo, mu byibuke ni amateka maremare, bene se bigeze bamugirira nabi aho ise yamwohereje kubasura. Ngo bamubonye bamugira inama yo kumwica, bamugira inama yo kumwica, ngo bamwambura umwambaro we, ngo babaga umwana w'intama, ngo umwambaro we ngo bawuvuruguta mu maraso y'uwo mwana w'intama babaze, ngo barangije bamuterera mu rwobo. Nyuma yaho Yosefu, ngo hari abacuruzaga abantu banyura aho ngaho kuri urwo rwobo, noneho ngo umwe muri bene se amukura muri urwo rwobo, aragenda abwira bene nyina, ngo arababwira ngo aracyari muri urwo rwobo, ariko yamaze kumukuramo, noneho ngo amugurisha Abanyegiputa. Hanyuma rero uyu Yosefu ngo ageze mu Egiputa akundwa cyane na Potifari, kubera ko Potifari yari yamuguze, birumvikana yari yamuguze mu isoko bacuruzaga abantu. Hanyuma rero ngo ageze mu rugo aramukunda, amaze kumukunda aba inyangamugayo, amaze kubona ko ari inyangamugayo amugirira icyizere. Twasomye biriya tubwiye ngo amugira igisonga. Haleluya! Niko biriya tubwiye, ngo amugira igisonga cye, ngo amugira umwizerwa mu rugo rwamubitse ibye byose, mu rugo rwe byose arabimwegurira, kubera ko yari yaramubonyemo iki? Ubunyangamugayo. Rero dukwiriye kuba inyangamugayo. Bikamenywa n'Imana, byamara kumenywa n'Imana bikanuka bikamenywa n'abantu. Hanyuma ngo uyu nyirabuja ngo amaze kumwifuza, ngo aramwosha ngo baryamane, ariko Yosefu aranga ibinyangamugayo, yanga kuryamana na nyirabuja. Impamvu Yosefu afite ubunyangamugayo bukomeye tugomba no kumwigiraho, ngo ahangaha ngo bene se baje kugira inzara, bamusanga mu Egiputa ngo bagiye guhaha. Ngo Yosefu we ngo arabamenya, bonde bagira ute, bonde bamumenye. Ubwo Yosefu yari afite uburenganzira bwo kubitura ibibi bamugiriye, ariko uyu Yosefu, aleluya, uyu Yosefu ntiyabitura ububi bamugiriye, ahubwo Yosefu akomeza kuba inyangamugayo, abaha ibyo kurya, arabahahisha, abaha umuhahanwa, baragenda basura mu gihugu cy'iwabo. Rero dukwiriye kuba inyangamugayo, bikamenywa n'Imana ndetse bikamenywa n'abantu. Twasomye andi magambo aboneka mu gitabo cya Rusi. Uyu Rusi ni umukazana wa Nawomi. Uyu Nawomi yari afite umugabo witwaga Abimeleki. Ngo mu gihugu cy'iwabo, ngo i Beteli y'Ubuyuda, ngo haje gutera inzara, ngo cyari mu gihe cy'ubucamanza. Nyuma yaho ngo hatera inzara, ngo noneho ngo uyu umugabo wa Rusi witwaga Erukana ngo afata umugore we ngo n'abana be, ngo baragenda baja ngo bahungira inzara mu gihugu cy'i Mowabu. Ngo bagezeyo bahura n'ibibazo bikomeye. Uyu Nawomi ahura n'ikibazo, umugabo we arapfa witwaga Erikani. Ngo amaze gupfa asigarana n'abahungu be babiri. Muri ba bahungu be babiri nabo ngo baza gusohoza, ngo barongora abakobwa b'Abamowabukazi. Noneho ngo bamaze kurongora abakobwa b'Abamowabukazi, nyuma yaho ngo ba bahungu babiri nabo ngo baza gupfa. Bapfuye rero, uyu nawe asigara mu gahinda gakomeye, kandi ngo aba bahungu bapfuye abakobwa, abagore babo bakiri abageni, bari barakabyara, bari bakiri abageni, bameze nk'abakobwa bari mu ruhimbi. Hanyuma rero uyu ngo Nawomi agira agahinda gakomeye cyane ko kuba abuze umugabo we, agira agahinda gakomeye cyane ko kuba abuze n'abahungu be, asigaranye n'abakazana be bombi gusa. Muri aba bakazana be umwe yitwaga Rusi, undi yitwaga Orupa. Hanyuma ngo amaze kugira uyu mubabaro, yigira inama mu mutima wo gusubira mu gihugu cy'iwabo nyine i Beteli. Noneho ngo aba bakazana be, bashingiye ku mubabaro babonanye nyirabukwe, bashingiye ku gahinda yari afite, umuntu wari umaze kubura umugabo, amaze no kubura abahungu be, ngo biyemeza gusubirana nawe mu gihugu cy'iwabo. Ngo baragenda, bageze mu nzira Nawomi ngatangira kugira umubabaro mwinshi, ngo ararira cyane, ngo arababwira ati: "Bakobwa banjye," aho twasomye mu gice cya mbere ku murongo wa 11, ngo Nawomi ngo arababwira ati: "Bakobwa banjye, nimwisubirireyo, niki kibashakisha kujyana nanjye? Ngo hari abandi bana mfite, cyangwa se hari abandi bahungu mfite? Ubwo se ubu ngo ko narenze urucuriro, ubu naho nabona umugabo ko ndabyara umwana ngo agere igihe cyo kuba yabasohoza?" Ati: "Nimwisubirireyo, kuko ndi kubona mukiri abana bato cyane." Nuko uyu witwa Orupa ngo yumvise amagambo ya nyirabukwe, ngo arangije ngo aramusoma, ngo arigendera yisubirira mu bwoko bwabo. Iyo ngeze kuri uyu murongo numva ngize ikibazo gikomeye. Uku niko n'abantu batangiye urugendo bafite ubushake bwo kurugenda rugana mu ijuru, batangira urugendo bafite umuhati wo kugira ngo bazarusoze, ariko bageze mu nzira bahuye n'ibigeragezo, bahuye n'ibisitaza ngibyo aba bakobwa nabo bahuye nabo, aba bakazana ba Nawomi, bahuye n'intambara, bahuye n'inzara, bahuye n'ubukene, bahuye no gupfusha, abandi bahuye no gupfakara, abandi bahuye n'inzara, bumva bagomba gucumbikira urugendo rugana mu ijuru aho ngaho bitewe n'ibigeragezo bahuye nabyo. Ariko ibyo ntabwo byari bidukwiriye ng'abagenzi tugana mu rugendo rutujyana mu ijuru. Twari dukwiriye kwihangana, tukaba inyangamugayo. Wahura n'inzara ukihangana ukaba inyangamugayo, wahura n'ubukene ukihangana ukaba inyangamugayo, wahura no gupfakara no gupfusha ukihangana ukaba inyangamugayo, bikamenywa n'Imana ndetse n'abantu. Rero uyu Rupa arangije ngasoma nyirabukwe, arangije yisubirirayo. Ariko hari amagambo akomeye cyane yakomeje kunezeza ku murongo wa 14 w'igice cya Rusi cya mbere. Haravuga ngo bongera gutera hejuru, ngo bararira, ngo Rupa ngo asoma nyirabukwe, ngo Rusi we amubaha akaramata. Ngo Nawomi aravuga ati: Dore mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no ku Mana ye, nawe usubireyo ukurikire mukamugabo wanyu. Ngo noneho ngo Orupa amaze kugenda, ngo Nawomi abwira Rusi ati: Dore mukamugabo wawe wanyu we yisubiriyeyo, none nawe subirayo musubirane iwanyu. Dore n'amazu y'abagabo aracyari, wenda mwazabona abandi bagabo. Aha birumvikana, uyu Rusi iyo aza kuba adakomeye, iyo aza kuba atari inyangamugayo, nawe aba yarasubiyeyo. Ariko yarebye kuri nyirabukwe, areba ukuntu nyirabukwe, burya biragaragara ko uyu mukecuru nawe yari inyangamugayo, kubera ko yataba inyangamugayo ntabwo abakobwa baba bariyemeje kujana nawe. Yari inyangamugayo, yari afite umwuka w'Imana, yari yarabereye imbuto, bumva bataramusiga bonyine. Hanyuma rero nibwo Rusi yabaye inyangamugayo, aravuga ati: "Ntabwo mabukwe nabona agenda uru rugendo yenyine, ntabwo nabona abura umugabo, ntabwo nabona abura abahungu be ngo uru rugendo arugende yenyine." Uyu Rusi aba inyangamugayo, arihangana, ajyana na nyirabukwe. Umurongo wa 15 ngo bavuze ngo Rusi aramusubiza ati: "Winyingingira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, ngo kuko ngaho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, ngo aho uzagwa niho nzagwa, ngo ndetse nagira ikintu kizananukanye nawe, ngo Imana izabe mbore ndetse bikabije." Kuba inyangamugayo bikamenywa n'Imana, byamara kumenywa n'Imana bikamenywa n'abantu. Turakwiriye ko tugomba kuba inyangamugayo. Mwibuke Yubu yahuye n'ibigeragezo, amaze guhura n'ibigeragezo, inshuti zimuvaho, umugore aramwihakana, abana n'imiryango bose arabihomba, arabibura. Ariko mu gice cya 27 ku murongo wa 5 niho havuga ngo: "Njyewe ndaho ntakemera ko ibyo muvuze ari ukuri, ngo njyewe ngo ndakomeje kuba inyanga, ngo sinzikuraho ubunyangamugayo, ngo kugeza ubwo nzarinda gupfa ndikuyeho iki? Ndikuyeho ubunyangamugayo." Rero biradukwiriye ko dukwiriye kuba inyangamugayo, bikamenywa n'Imana ndetse n'abantu. Twakira neza ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Karibu umukozi w'Imana. Urakoze umukozi w'Imana, impano wazikoresheje uko wazihawe. Iyo ubuhanuzi twayiganiyeho, uko wagiye uhanura ibintu bigasohora, niyo kubwiriza utubwirije neza. Imana iguha umugisha. Reka tugane ku musozo, n'undi tuzongera tuganire uko biryoha bisubiwemo. Ugiye gutanga nimero yawe ku buryo uwagukenera yaguhamagara. Gusa niba ufite iba kuri WhatsApp nayo uraza kubitubwira, ubundi dusoreze n'isengesho. Imana ikomeze kubaha umugisha. Amen. Inimero yanjye ni 0789408625. Kanyisubiremo, inimero yanjye ni 0789408625. Kandi iyi nimero yanjye ni nayo ngoresha kuri WhatsApp. Wakenera ko dusengana, wakenera ko dukorana umurimo w'Imana, aho niho yanshakira. Murakoze. Yego, ni karibu n'isengesho. Reka dusoze. Dusenga Imana. Turagushimiye Imana Data wa twese, mubyeyi wacu mwiza, umuremyi wacu. Tugushimiye cyane imbabazi zawe nyinshi, tugushimiye cyane ineza yawe, tugushimiye cyane urukundo rwawe ruhebuje ibintu byose kuba ingenzi, rwa rundi rwatumye uduhereza umwana wawe Yesu, akatugira ku musaraba, akamena amaraso menshi y'igiciro. Urwo rukundo turarugushimiye, izina ryawe rishimwe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ko waduhaye impano nziza yo kuba mu buntu bwawe. Tugushimiye ko wabanye natwe kuva tukivuka ukagera kuri aya masaha tukiri mu buntu bwawe, izina ryawe nirishimwe. Mana, tugushimiye amagambo yawe meza tugejejeho yuko dukwiriye kuba inyangamugayo. Yosefu yabaye inyangamugayo, abakazana ba Nawomi babaye inyangamugayo, Yubu nawe yabaye inyangamugayo. Dushoboze muri iyi minsi tube inyangamugayo. Hari abantu benshi ureba ugasanga atari inyangamugayo, yahura n'ikigeragezo ndabe inyangamugayo, yahura n'inzara ndabe inyangamugayo, yahura no gupfusha no gupfakara, yahura n'ibibazo bimuremye, ariko tuzasoza tukiri mu buntu bwawe. Ngo dufashe rero kandi utugirire neza, ko ngusabye ngwingize mu izina rya Yesu Kristo neza turakoze, amen. Amen.